nanone tubaha ikaze mu makuru tuba twabateguriye amakuru tugende tubagezaho umunsi kundi aba amakuru avugwa mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda nizere ko mukomeje kugubwa neza kandi uteka Imana ikomeje kubana namwe amahoro hituze n'umunezero bikomeje kuganza mu mitima yanyu turagushimiye wafashe umwanya kugira ngo wumve amakuru tugenda tubagezaho kandi nizere ko wamaze kuba wakora subscribe na utarakora subscribe nicyo gihe kugira ngo udukorere subscribe uzajye ubona amakuru tugenda tubagezaho umunsi kuwundi hamwe na Ragrazia Africa amakuru njyewe NGD uba wayateguye nkaba nayabagezaho buri munsi Prezida Kagame yatunze agatoki ibibazo bikomeye biri mu myubakire mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda Prezida Paul Kagame yatunze agatoki uburangare bw'abayobozi mu myubakire bukomeje gushyira mu kaga ubuzima bw'abaturage barimo abaheruka kugurirwa kugwirwa n'inzu ziherereye ikinyinya mu karere ka Gasabo ni ikibazo yagarutse ko ubwo yasozaga itorero ryaba rushingwa ngerero rigizwe n'abanyamahanga nshingwa bikorwa butugari ndetse n'abandi Prezida Kagame yakomoje ku bibazo by'inzu zaguye mu murenge wa Kinyinya mu mujyi wa Kigali zubatswe mu 2015 ubuyobozi bukerekana ko zifite ibibazo ariko ntihagire icyemezo gikomeye gifatwa yagize ati hari n'ibyavuba aha ari n'ibyavuba aha aho by'inzu mwubakiye abantu abantu bakagenda bakazimurika ngo wubatse inzu abantu bakwiye kuba babamo zikabagwa hejuru baba babaye iki Prezida Kagame yahagurukije Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Nsayimana Ernest amubaza uko biba byagenze Minisitiri Nsayimana yavuze ko umudugudu urukumbuzi w'Ikinyinya wubatswe mu mwaka w'2015 n'uwitwa Nsayimana Jean bakunda kwita Dubai mu cyumweru gishize imvura iguye isenya inzu zimwe na zimwe ati iperereza ririmo gukorwa ryagaragaje ko inzu zubatswe zitubahirije ibisabwa ikindi kimaze kugaragara nuko bakoresheje ibikoresho bitujuje ubuziranenge Perezida Kagame yabajije ukuntu biba bikarangira abaturage bakajya mu izo nzu abayobozi bataragira icyo bakora ati ubwo ni ukuvuga ngo umuntu wese ushatse akora ibyo yishakiye ni bya bindi navugaga mu nyungu ze agapfunyikira abantu amazi nuko akigendera ejo bikagira bitya bikagwa hejuru y'abantu biri hagati yacu guhera hasi kugera hejuru Minisitiri Nsayimana yavuze ko ibi biterwa n'imikoranire y'inzego itameze neza yaba urwego rushinzwe kugenzura inyubakire n'ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza abigenga Perezida Paul Kagame yakomeje ati bimaze imyaka myinshi rimwe bakakubwira ngo uyu muntu yubatse ahantu hataraho urwo n'urundi rugero akubaka inzu akayirangiza ariko ubwo mu bo muri ubwo muri abantu bazima cyangwa bakoresha ukuri ariko yababajije umuntu yubatse inzu ahantu hatariho amaze imyaka ibiri ayubaka
arayirangiza nawe urabona ngo uyu muntu aho yubaka ntabwo hakwiriye kuba hubakwa mumbwire ukuntu ibyo byaba bishoboka ni ibintu ngo bimara imyaka igera kuri ibiri ariko imirimo ikarinda irangira nta muntu urabahagarika ikibazo kikazavugwa yarasoje kubaka abantu bakabibwirwa nuko yisha abantu cyangwa avuyemo ikindi kibazo Minisitiri Nsabimana yavuze ko inzego zihari ndetse n'amatsinda ashizwe igenzura ariko habaho ikibazo cy'imikoranire amakuru ntatangwe ku gihe Prezida Kagame yabajijwe uko izo mpinduka zabaho niba arama sengesho akenewe cyangwa kubatizwa kuko hakenewe ko biva mu magambo bikajya mu bikorwa Minisitiri Nsabimana yavuze ko usanga hari abayobozi bagira bigira abantu bindeba makabiharira abandi cyangwa hakabamo guhishira ibyavuye mu igenzura ntibyubahirizwe yakomeje ati urebye nk'icyo kibazo cya 2015 araho byagaragaye ko hari igenzura ryamubwiye ko yakoresheje ibikoresho bitujuje ubuziranenge by'umwihariko ferabeto ibyo bikagaragara ariko nyuma bigahishirwa nyuma bakamureka bagakomeza bakubaka ibyo ngo bikagenda bityo kugeza yanzu batangiye kuyikorera mu Prezida Kagame yavuze ko yari azi ko abanyarwanda banga umugayo ariko usanga hari ubwo utinya kureba umuntu ngo umubwize ukuri Prezida Kagame yanenze abayobozi bemeye ko abantu babakorana ibi bica kandi bigakomeza gukorwa yakomeje ati ariko inchingano mufite mwafashe iziki wagiye Dubai akaguha akazi ugakorana nawe ukaba umukozi we erega nubwo byarabaye muzi n'icyabiteye muzi n'uwabiteye ariko nanutinyuka kuba yamuvuga ngo amubwire ngo wowe ufite icyahano ashwi ubwo na ministri uraho ntabwo uzavuga kuri Dubai anakurikiranwe babimubaze nawe uzicecekera yanakomoje ku buryo aheruka kubona muri Kicukiro ku nzu yanyuzeho ituzuye isa nititabwaho nyuma y'amezi ahanyuze asanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa umuyobozi nshingabikorwa wa karere ka Kicukiro Umutesi Solange yavuye ko barangaye kuko basanze icyemezo cyo kubaka cyari cyararangiye acyongerera igihe ariko ntiyasubukura kubaka umuyobozi w'umujyi wa Kigali Prudence Rubingisa yavuze ko basuye uyu mugabo Prezida Kagame basubijeyo yemera ko bagize intege nke mu gukurikirana iki kibazo ati mwarabitweretse ashyira ameza agera kuri abiri Prezida Kagame ati nane sinzi ukuntu ubara twararangaye turabisabira imbabazi akaba ariko yasabye imbabazi Prezida Kagame yavuze ko buri munsi abamo kurangara asaba ubuyobozi guhindura imikorere kuko nubarebye abona ari bato ariko badakoresha imbaraga uko bikwiye nagushimiye wowe ubukomeje gukurikira amakuru tugera tukugezaho kuri Ragarazi Africa Imana igikomeza kuguha umugisha kandi ukore subscribe kugira ngo uzajye ubona amakuru menshi tuzagera tukugezaho Imana ikomeze kubana namwe ndabashimiye ukomeze mugira amahoro mu mitima yanyu